ibyangombwa bisobanutse bigenga amakoperative yandi mu gihugu kandi noneho bakabasha guherekanya n'andi makoperative akora ku yindi mipaka cyangwa mu gihugu imbere ibicuruzwa biturutse mu Burundi ku gace ka Kanyaru hano batuye bakabasha kuba bakorerwa ubucuruzi hamwe n'andi makoperative mu Rwanda. Ikindi cya gatatu wenda navuga nuko turimo kugerageza kubasobanurira cyangwa se nabo ubwabo ngo basobanukirwe amahame agenga ubwo bucuruzi butarangwamo amakimbirane atarimo urugomo, kubera ko amakoperative mu gihugu afite amahame agenga amakoperative, bakamenya ko bwa bucuruzi ari ubucuruzi bwa kinyamwuga atari ubucuruzi bakora nk'uko babukoraga mu kajagari. Harimo ibibazo ki? Ibibazo byarimo urebye nuko bwa bucuruzi bukorwa mu kajagari buri wese yakoraga yirwanaho ku giti cye. Muri ubwo bucuruzi kandi ugasanga baragerageza gusa nk'aho babangamiwe no guca kuri gasutamo ngo basorere ibicuruzwa byazanye, ndetse bimwe mu bicuruzwa bitemewe kwinjira bakagerageza kubyamutsa ku ngufu, cyangwa se ugasanga bahanganye hagati abari abagore b'umunyarwanda bakora ubucuruzi buciriritse bwambukiranye mu mupaka w'Akanyaru, ugasanga bafitanye amakimbirane n'abandi bahurira mu isoko cyangwa abakozi ba gasutamo cyangwa abapolisi cyangwa se nabo hagati yabo ugasanga bafitanye amakimbirane, ndetse no mu miryango yabo ugasanga bafitemo ibibazo by'amakimbirane. Ariko ubu ngubu dukurikije uko ibiganiro twabateguriye byubakitse, nabo ubwabo batanga ubuhamya yuko bafashijwe ndetse no mu ngo zabo amakimbirane atakigaragaramo. Ubu igihe ako kanunu ko kayo makuru ko igihe runaka mu nota kundi bashobora kuba bakwinjira muri ubwo bucuruzi mpaka yafunguwe, kubera ko amakoperative yabo ubu ngubu harimo akora ndetse yahawe n'inguzanyo narimo, hakaba ndetse n'abandi barimo kwitegura kugira ngo babone ubuzima gatozi. Andi makoperative ayo matsinda arimo kwibumbira mu makoperative, ni amatsinda mashya arimo kwibumbira mu makoperative, ariko hari hasanzwe hari n'amakoperative akora. Hanyuma ayo matsinda arimo kubaka amakoperative vuba ku buryo duteganya ko bahabwa n'ibyangombwa byo gukora nk'amakoperative ubuzima gatozi. Igihe cyose umupaka wafungura ntibongere guseruka bajya mu bucuruzi mu kajagari umwe ku giti cy'irwanda, ahubwo bagenda nka koperative. Murakoze. Murakoze cyane. Mu mubano w'abantu tugana ku musozo w'ikiganiro, abazobereye mu by'ubukungu baravuga iki kuri iyi ngingo? Navuganye na Bwana Kanizuyisi Bihira, aratangira agaragaza agaciro k'imipaka ihuza igihugu n'ikindi. Imipaka buriya ni itegeko ubukungu bw'igihugu, cyane cyane mu mibanire y'abaturage n'impande zombi z'umupaka. Gute? Navuga wenda nko mu by'ubukungu bworoheje buvuye ku musaruro w'abaturage, kubona hagati yawe n'umuturage wo mu kindi gihugu akeneye ibintu akabibura kandi nawe bifite ukeneye amafaranga ntubashe kubimuha, ni ikintu buriya abaturage ntabwo ari ubukene gusa, ahubwo no mu mutwe bumva bafite ikibazo cya depression gisa n'ikihungabana. Kuba ufite ikintu wabonamo amafaranga ukabura uko ucyambutsa, kuba ucyambukije bakakikwambura cyangwa bakaguhana, urumva ni ikibazo kitoroshye. Kandi kera ho ntibyabagaho kuko imipaka iya yazanywe n'abazungu bagabanya ibihugu, ni ikintu kitari mu muco w'abaturage. Numva rero imipaka nifungurwa abaturage bazabanza bumve no mu mutwe wabo cya kintu cyari kibaremereye kivuyemo, ariko noneho babone n'amafaranga, babone uko bishyura mituwere, babone uko bishyura minerivare, babone uko bahaha n'ibyo bakeneye. Kuko nk'ubu nk'umuturage wo ku mupaka ashobora kweza ibishyimbo akabirya ibindi bikazamungwa yarabuze aho abishyira. Nkumva rero dukoze vuba abanyapolitike bacu bakabijyamo vuba bikihuta, nibura uku kwezi ntikurangire imipaka idafunguye. Iyo umuturage yumvise ngo ibihe ni ibya vuba imipaka irafungurwa, ibyo byo nkubaye nkugira icyo ubwira abanyapolitiki b'impande zombi, bababwira iki?
Yewe cyo nababwira nuko kuba narize ibintu bijyanye n'ubukungu n'imibereho myiza. Byose bikenera imibare bigakenera n'amatariki. Ubundi bumvikanye koko niba bagiye mu mishyikirano. Bashobora kuvuga bati dore turi mu kwezi kwa gatanu. Ntituzarenze ukwezi kwa karindwi imipaka itarafungurwa. Ndetse bakagenda banavuga bati hano mu Rwanda dufite ibiro nka toni 10 z'ibigori zitegereje kwambuka zindi Burundi. Yego. Burundi bakavuga bati dufite toni 2 z'imbuto zitegereje kwambuka ubuzenda kwera zisigaje ukwezi kumwe. Ati rero mudufashe izo toni zo kuzangirika. Na ubundi ubuzi mu minsi ya vuba. Iminsi ya vuba niyo yaba umwaka nta wakuvirwa. Niyo yaba amezi abiri nta wakuvirwa. Niyo mpamvu mu bintu birebanye n'ubukungu utanga imibare ugatanga n'igihe. Ariyo mpamvu niyo dukora imishinga ahanyuma dukora tureba icyo bita rentabilite cyangwa urwunguko tugenda tuvuga ngo mu kwezi kwa gatanu uzatera imbuto, mu kwezi kwa gatandatu uzazibagarira, mu kwezi kwa karindwi uzazisarura. Utabishyizemo ushobora no kumara amezi atanu cyangwa umwaka, kandi uzi ko ibihingwa byinshi buriya byerera amezi atatu niko Imana yabikoze. Ukavuga ngo nzahinga ibigori mu kwezi kwa gatanu nzabisarure mu kwa cyenda, ntabwo bibaho n'ubuhinzi mu kwa gatanu bisarura mu kwa karindwi. Urumva rero ako kantu karabura muri iriya mishyikirano iba. Wibuke ko no mu mishyikirano tuyikorana na Uganda. Yego. Abantu bagiye hariya ikaniga bakora imishyikirano ndetse hari n'abaperezida b'ibindi bihugu, ariko wabonye ko mu gihe twizeraga ko bizakorwa nko mu mezi atatu byakozwe mu myaka hafi itatu. Yego. Icyo kintu rero abanyapolitiki bagomba gukoresha iriya mibare ubwabo babikora bati twebwe niba rimwe koko mwumva gufunga imipaka bibangamiye turakeneye ko muyifungura mu mezi atatu. Abandi bakakubwira bati kuko amezi atatu arashoboka cyangwa nane cyangwa n'atanu. Noneho umuntu ntahore mu gihirahiro yibaza imipaka izafungurwa ryari, imipaka izafungurwa ryari. Nyamara uwasabye ko ifungurwa yasabye amezi abiri cyangwa yasabye atatu. Naho ngaho binareberwa noneho bakavuga bati iyi mishyikirano yakozwe neza. Igihe baramuka bafunguye imipaka, murabona ubushyuhe bwahoze hagati y'ibihugu byombi byahita biza byafata igihe runaka byagenda bite? Bizahita biza kuko niba bikora buri muntu wese yumva ku mutima we abyemera. Kuko hari abo bya bindi bita ngo kubwira umuntu ibya nyirarureshwa cyangwa kumwemera ibya nyirarureshwa, ariko nta n'ibya nyirarureshwa bikenewe.